kandi ukoresha umurimo uba ari wose uzajye uhinda umushyitsi utitire kuko na Pawulo mwese arabarusha impano ako yaravuze ngo mbabaza umubiri wanjye kawukoresha iby'uburetwa kugira ngo nimara kubwiriza abandi ntazagaragara nk'utemewe ushobora kuza ukaririmba hano ushobora kuza ukabwiriza ushobora gusenga ibitangaza bigakoreka wagira imbere y'Imana ukayibwira ngo mva imbere wakivumbewe sihuze wibuke ko mu ijuru harimo ibitabo bibiri bizabumburwa mu ijuru n'ibitabo bibiri igitabo cy'ubugingo n'igitabo cy'imirimo ugize ngo hazabanza ikihe murumva bazabanza gusoma mu kihe nugera mu ijuru bazaza gusoma ko bateranye ko batanze icya cumi ko batse urusengero none se mugiye ku abajya bagenda mu ndege iyo mugeze i Kanombe uba ufite ibintu bibiri uba ufite pasiporo irimo visa yaho ugiye igihugu ugiyemo cyakwemereye visa ukagira n'amavarizi ku ndege bakubwiye swat abiri akenshi aba ari abiri ariko ntibashobora gupima imizigo yawe batabanje kureba ko visa yawe yemewe imizigo ntibanatekereza kuyifite imizigo ntibareba umva mufite avanse ku buzima bwanyu hari ibintu Imana yakoze niyo ntambwe ya mbere umurimbyi yavuze ngo ibyo yakoze mbifitemo iki umufashe uhagaze ku byo Imana yakoze amen esikare ya mbere hari ibyo Imana yakoze imbaraga zacu ntiziri mu byo Imana izakora ziri mu byo yakoze nushaka gushakira Imana mu byo izakora ntuza kuyibona ariko nuyirebera mu byo yakoze urasanga utunze avanse y'Imana ku buzima bwawe shakira Imana mu byo yakoze urayibona shakira Imana mu byo wakoze urabona uhagarara shakira Imana wongera wimuke shakira Imana wongera uzamuke zamuka kuri sikariye zamuka mu kwizera Imana urayibona iyo urebeye Imana mu byo yakoze urayibona no kuba uriho niyo ariko uburyo Imana nigira icyo ikora ikakirema Imana ni ukoresha umurimo uba ari wose uzajye uhinda umushyitsi utitire kuko na Pawulo mwese arabarusha impano ako yaravuze ngo mbabaza umubiri wanjye kawukoresha iby'uburetwa kugira ngo nimara kubwiriza abandi ntazagaragara nk'utemewe ushobora kuza ukaririmba hano ushobora kuza ukabwiriza ushobora gusenga ibitangaza bigakoreka wagira imbere y'Imana ukayibwira ngo mva imbere wakivumbewe sihuze wibuke ko mu ijuru harimo ibitabo bibiri bizabumburwa mu ijuru n'ibitabo bibiri igitabo cy'ubugingo n'igitabo cy'imirimo ugize ngo hazabanza ikihe murumva bazabanza gusoma mu kihe nugera mu ijuru bazaza gusoma ko bateranye ko batanze icya cumi ko batse urusengero none se mugiye ku abajya bagenda mu ndege iyo mugeze i Kanombe uba ufite ibintu bibiri uba ufite pasiporo irimo visa yaho ugiye igihugu ugiyemo cyakwemereye visa ukagira n'amavarizi ku ndege bakubwiye swat abiri akenshi aba ari abiri ariko ntibashobora gupima imizigo yawe batabanje kureba ko visa yawe yemewe imizigo ntibanatekereza kuyifite imizigo ntibareba zana hano ugiye he ngiye mu Buholandi zana pasiporo yawe irimo visa ibindi mubivugana ibyo gupima imizigo biza nyuma ari uko wamaze kwemerwa mu ijuru n'ibitabo bingahe niyo mpamvu rero dukwiye kuza imbere y'Imana tumeze nka Pawulo duciye bugufi tutuva ngo Mana ngo nanjye ntagaragara nk'ugawe reba Pawulo yaravuze ngo ngahora ababaza umubiri we ngakoresha iby'uburetwa ngo ejo atazagaragara nk'utemewe murebe n'impano afite mbivugiye iki rero tugiye gusenga muri saa sita aya masaha tugiye kuyasengamo niriya jambo Imana yampaye yesi nyambeshyera Imana kuko nta nyungu mfitemo ntabwo nshobora kuza kubeshyera Imana ngo nzi mbeshya hari abantu byabeshyera Imana ibitakoze n'ibitavuze njyewe ntabwo nje kuyibeshyera kuko turaziranye tumaranye igihe kirekire tubana nayo Imana yambwiye mu gitondo ndi gusenga ngo nze kubabwira ngo hano mu rusengero turi ngo ni mu isambu y'Imana Imana yambwiye hanyuma ngo abantu mwese mwaje hano ngo mukwiye kuhaza muzi ko muje kugira ikintu muhakura aha ngaha ni mu isambu y'Imana hano ni kwa Bowazi rero ntabwo
shower idafite kimari abayizamo nawe reba ntiwariye nitike ryawe naryo waritanze ugiye kumara isaha n'igice uri hano ngo birangire ariko kureba filime ari kindi imana yagambiriye mugomba gutahana mugomba gucyura imana ingira ibintu bibiri irambira ngo hari ibyo mucyura ko kanya ihiye urya none hari imana y'umunsi hari nibindi muzarya aryo bita amasezerano yo tugeze hano kwa Bowazi twakura ibyo uyu munsi none ni kuwa kabiri uyu munsi ntuze gucika ko ntabwo uzagaruka hazaza indi minsi yose ukuyemo none bivuze rero ko ari ubuntu bw'Imana bwo kuwa kabiri udakwiye kurata waje mu nzu y'Imana hakaba n'ibindi Imana iguhera mu nzu y'Imana wahageze bigihe kizaza yereka hano Imana yatubwira ibintu byinshi Imana tubwira ibintu byinshi njye mfite ibintu byinshi mfite ibintu byinshi ngenda cyarya ku masezerano yo mu gatsata sindatangira hano Nyarugenge nigeze mpaba ihambirira ibintu byinshi ntabwo ndakoraho amvirope y'Inyarugenge sindayipfundura ndacyapfundura kuyo hepfo hano hasi iyo ugeze mu nzu y'Imana Imana iguha ibyo ujyana bigutunga none bikubwiza igihe n'ibindi uzateka ikindi gihe ubwo rero tugiye gusenga rero ahangaha ni kwa Bowazi kandi mwizere ikindi cya nyuma nk'umuntu uri kubasezera umushyitsi aba ari mandate ni umuntu ufite ubutumwa watumwe ni ukuvuga ngo iyo mwakiriye umushyitsi abashyitsi nujya ahantu uri umushyitsi ntabwo umushyitsi mvuze ngewe ni umuntu wese uzagenda yitwa umushyitsi bibiliya yamuhaye ububasha agendana bwo guhesha abantu umugisha aho yagiye yaratubwiye bibiliya ngo yasi yaratubwiye ngo nimujya mu nzu z'abanyamahoro bakabakira bakabaha amazi yo kunywa yo mu gacuma apana yo mu gacupa arahenda nayo mu gacuma kuko amazi niyo menshi ku isi igizwe na turakar tatu bya kane by'isi bigizwe n'amazi imana irebye isanga amazi atazabura iravuga ngo umva wa mushyitsi we rero ujya ahantu haguha ikaze ukicara bakaguha n'amazi yo kunywa ngo bazaba ayo mazi baguhaye niwe ntabwo bazabayahaye njyewe iyo ngiye ahantu umuntu akangaburira ndamubwira ngo ibyo kurya ndiye si iby'ubusa ibyo kurya ndiye ntabwo bihombye mbiririye Yesu ko Yesu niwe ugomba kubirya none yantumye ngiye kubimurira kurikije uko numva bimeze umunyu urimo ukuntu bisobanutse ndasenga mbwire uwantumye ntange raporo nziza kuri wowe none munyemerera rero nze kubasengera ndabasengera nk'umushyitsi simbasengera nka Manweli ndabasengera nk'umuntu w'umushyitsi mwatumiye n'umunsi wa nyuma wanjye ngiye kugenda ndashaka kubasengera hanyuma rero ibyo mbasengera rero kuko mfite manda iyo mu Bibiliya imbwira ngo ntuzahaguruke muri iyo nzu utabasabiye iki umugisha ngiye kubasabira umugisha njya nibaza abakristo bacu hari ukuntu twizera nk'ubu uje nka gusengera watuye ufite icyaha cyakubase ukatura nka gusengera uhita uvuga kuba bariwe akavuga uti niyo umuntu agucyuriye ati cyacyaha akavuga uti yego naragikoze ariko nagiye kwa pasiteri Robert nagiye kwa mwarimu Jean Paul aransengera narababariwe ukizera ko agusengeye wababariwe ibyo ukabyizera satani ibyo wizera wemera aravuga ati ubwo abyemera nta kindi arenzaho iyo tukubatije ntujye uvuga ngo ntubatije uraza ukajya mu mazi menshi ukigira umubatizo turakubatiza ukumva urabatijwe ukabyizera nta n'uwo gusubiramo akubwira ati reka nkubatize avuga ati narabatijwe none rero dore n'amafoto iyo tugusezeranyije uhita utahana umukobwa wawe cyangwa umuhungu wawe ukajya iwawe ukabyizera ariko twavuga ngo tugusabire undi mugisha urenze ibyo ngibyo ukabose urabirafata kuki ubukwe bufata kuki amazi afata kuki igaburo rifata n'ibindi biremera mu izina ryande rya Yesu kasome ijambo ry'Imana rero ngiye gusoma mu gitabo cya Rusi aho ubutumwa nahawe buri igitabo cya Rusi nditegura ko umuntu wese agiye gukora komande kamabwire rero iyo ugiye gukora komande ahangaha turi ahantu tugiye gukora komande iyo ugiye gukora komande muri resitora cyangwa bateka muri coffee shop aho bateka ikawa hari igihe aya mazu yose acuruza amahoteli n'ahandi hari igihe wicaramo ukabona abaseriveri hano hari abamarayika b'abaseriveri ndashaka kubabwira ko Imana ifite abantu bashinzwe haleluya Imana ifite abamarayika bashinzwe abazana bagakiza Imana ifite abamarayika bashyiraho guseriva banyanyagiza iby'Imana mu bantu b'Imana
Imana ifite abamarayika bashinga guseriva abantu bayo. Iyo turi mu iteraniro nitwa twenyine, harimo amarayika mutareba, Imana yohereza bakaza guseriva iteraniro. Iyo rero wicaye aho hantu, hari igihe haza abantu baguseriva bakubaza ngo tubafashe iki? Ni iki mwifuza? Nta gihe uvuga uti ndashaka African coffee, ndashaka African tea, icyayi cyo muri Afurika cyangwa ikawa ya Afurika. Ugakora komanda ati urashyiraho n'agakibi, ushyiraho brochette y'igitoke cyangwa y'igiki, ukabivuga. Iyo umaze gukora komande ntabwo ibiryo ubona uhita ubibona, ahubwo arakubwira ngo uramubaza ngo biraboneka ryari. Abenshi bavuga iminota 30 hagati ya 30 n'isaha, ariko iyo umaze gukora komande usigara uganira utuje. Hari igihe undi museriveri aza rero atazi ko uwa mbere yaje, akakubaza ngo none tubafashe iki? Umubwira ngo iki? Nagize gute? Ndashaka ko mutuma noneho. Haleluya! Iri teraniro mugomba gutuma ku buryo dayimoni iri kubaza ngo bituvuga uti nakoze komande. Haleluya! Nakoze komande, ukabwira abadayimoni ngo nakoze komande. Muri iri saa sita tujya gukora komande, tubisonde iki? Hano hari abamarayika bashobora kwinda batega amatwi bumva icyo ushaka kuvuga. Imana ikubaza ngo nkugirire nte? Kora komande. Urashaka iki? Urifuza ko Imana ikugirira gute? Reka nsome ijambo ry'Imana Imana mpaye ko tuganiriramo, hanyuma dusenge. Minota mfite ndayizi bayimbwiye, kandi kakazi bambwiye ngiye gusubiramo, mfite amasaha ndagomba kurenza. Ariko nk'umushyitsi wabasuye uturuka i Rubavu, Imana ashimye ko nza kubana namwe, ishingiye ku butware Yesu yampaye, ishingiye ku itingiro cy'umwami wanjye, ishingiye ku umurimo wa Data, ishingiye ko mwaje guhumba aha hantu. Mugomba gutahana ibintu bibiri: ibyo murya mukiraha, ibyo mugendana mu gikondorero, nibyo muzarya mu minsi iri imbere. Reka nsome ijambo ry'Imana ibice bibiri muri Rusi, hananditse umurongo wa 14 ngo igihe cyo kurya gisohoye, niko handitse. Rusi ibice bibiri, ubwo ni ranchawa. Igihe cyo kurya gisohoye niyo bita mu Cyongereza ranchawa, isaha yo kurya. Amen. Igihe cyo kurya ki gisohoye, lunch time. Igihe cyo kurya kigeze, yaririwe kwa Bowazi hahicaye. Hano hari ababyeyi bahaje, hari abaje muri Nibature, hari abahagumye batatashe, ariko bageze kuri ranchawa, lunch time igeze. Dore ukuntu handitse: igihe cyo kurya gisohoye, Bowazi nyir'umurima, nyir'itorero, wa wundi waritsiriye akaricura, wa wundi urireberera uribereye umutwe ikamubera umubiri, Bowazi aramubwira ati ngwino urye umutsima ukoze intore yawe muri vini isharira. Yicarana n'abasaruzi bamuha impeke zikaranze, arazirya arahaga arazisigaza. Kurya uhaga usigaza. Turebye neza ku murongo wa 17, nuko ahumba muri uwo murima ageza nimugoroba. Aho ni kwa Bowazi, ahura izo yahumbye ziba inshuro imwe n'umucagate bya sayiri, arazikorera. Mukwiye kugira ikintu mwikorera, tukaze mu nzu y'Imana ngo utere intambwe winjire hano wumve uko waje umeze ari kusubirayo. No, ntiwagombye kuza. Biramutse ari ukuza gusa guterana, wavuye iwawe, wavuye mu kazi, utere intambwe uraza, uje kwa Bowazi arazikorera. Ntabwo ukwiye gutaha gutyo ngo usige uko wari umeze mbere ya saa sita, ariko utashye. Iyo hajemo ranchawa ibijya gutandukanya umunsi w'ibice bibiri, ibijya kuvuga ngo hari ibyabaye muri avamiti n'ibiba avamiti hagati guhumba kwa Bowazi. Mwagize neza kuza kwiteganyiriza, mukabanza kuza hano kugira ngo nutahuvuye muri ranchawa ugire ibyo ugenda uriye, ugire ibyo ugenda uhaze n'ibyo ugendana. Bibiri yavuze ngo arazikorera, ngo nuko arazikorera ahumba muri uwo murima ageza nimugoroba, ahurizo yacagase ahura izo yahumbye ziba inshuro imwe n'umucagate bya sayiri, arazikorera ajya mu mudugudu, ajya mu iduka ye, ajya mu kazi, ajya gutega moto arataha akujya yikoreye. Nyirabukwe rero ufite abajya ku bukwe, ufite abantu baza kubabaza, ukwiye gutaha hano ufite icyo urusha abataje. Nyirabukwe banyo ku bukwe ngo nyirabukwe aramubaza ati wahumbye kwande uyu munsi? None kuwa kabiri muri ranchawa niwe wahumbye, twaje guhumba, wahumbye kwande uyu munsi?
wakoze hehe mushahirwa uwakwitayeho asobanura nyirabukwe nyirumurima yakoreyemo arayimubwira ati nyirumurima nakozemo uyu munsi yitwa Yesu yitwa Bowazi ahantu ni kwa Yesu nokuri Yesu ari hano ajya haza abantu hano mukagira ngo Yesu bakwakira abantu ntibanamuvugemo twege wacira ubavu iyo tugiye kwakira abashyitsi turabakira twarangiza tukakira nyiritorero abatugo hano harafite bagaragara harimo na nyiraryo uhari ugomba kwizera ko hano hatari Jean Paul gusa n'umushumba Ruberi atari abashyitsi atari korali atari abo mwatumiye na nyiritorero na nyiri uyu murima nawe ari hano agize gute araha nokuri nyiritorero ari hano kandi ubarindira ubuzima akabaha kubye kubw'ubuntu bwe n'umenya aho mutaha n'umenya ibikurusha n'ubwo twaza ibikuremerera n'umenya amajoro yawe n'uza agahinda kawe n'uzi ibyo utabwiye abandi bitabwira umugabo wawe bitabwira umugore iby'abana bawe n'ibyo wagize ibanga nivugurira uwo ngu utamene ibanga akamifura n'inyangamugayo nawe ari hano ni nawe wakuraritse yakuriye urwa ruraza kuko afite umugambi mwiza ku buzima bwawe wapfuye kuza wigendera ariko umva aho waje ni musoma kuri ya Rusi yagiye guhumba ataza hagiye yaravuze gusa ngo reka ngende nkurikira abasaruzi simbura uwo ngereraho umugisha Rusi afata imiba afata imigozi agenda gusagarara mu nzira agiye kubona abantu bajya gusenga aze mu murima aza kumenya ko nyiri uwo murima yitwa Yesu yitwa Bowazi aha hantu mwaje niho mbese ntabwo wayobye njye ntabwo nayobye ibintu ndimo ndabyumva ndabyemera nabipfira indirimbo twaga turirimba kwa padiri kubahabaye ivuga ngo nibuhoraho amahoro yawe nibuhoraho ari ibyishimo byawe komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza amusobanura umurimo yagiyemo hanyuma soze hanyuma rero ngo nawe mabwira umugabo ahiriwe kuwiteka utaruriye kugira neza abakiriho n'abanyakwigendera Naomi arongera ati uwo mugabo ni mwene wacu ni umwe wo mu bacunguzi bacu Rusi umwe wabukazi aramubwira ati ni koko yambwiye ngo ujye ugumana n'abahungu banjye ugeze aho bazarangiriza umusaruro wose Rusi umukazana wanjye mukobwa wanjye ni byiza kujyana n'abajabe no be gusanga mu murima wundi nuko akajya aguma bugufi bw'abajaba wa Bowazi akajya ahumba ugeze aho sayiri n'ingano kandi abana n'abanyita nyirabukwe noneho rero reka nsome ku murongo waho wa 17 subira inyuma nuko ahumba muri uwo murima ageza nimugoroba izo yahuye zibinjunge n'umucaga wa sayiri arazikorera ajya mu mudugudu nyirabukwe abona izo yahumbye kandi akura mu gikondorero ibyo yashigaje arabimuha kuri ntabwo mwaza hano ngo mu gikondorero sinzi ko mwaza gikondorero ntabwo abantu b'abasirimu bazi mu gikondorero gikondorero murakizi ntabwo muzi gikondorero bo muri abasirimu reka bo mu cyaro cyaro rero ebwe dutuye ni mu giturage ebwe muri abanyamujyi muri abasirimu ariko twavukiye mu cyaro twagiraga rero ba mama na banyogokuru bajyaga bakenyera imyenda bagashyiramo umweko noneho igice kimwe cy'umwenda kikarenga inyuma cyangwa se igitenge sinzi ko mwambara ibitenge kino gihe abadamu ariko baba gafite umwenda muremure akawuzenguruka akawukenyera agashyiramo umweko igice kimwe kikaza kurenga inyuma kirenze icyo gice yasigagazaga rero cyabaga cyari kimeze nk'ikote ryanjye noneho rero igikondorero ni iki ngiki kirenga iki kuko rero atari yitwaje habitwara yafashe ibyo yariye aravuga ati
hari ibyo ntwaye bajya babanza guteka babanza gutunganya ariko n'ibindi naririye mu murima nakuye kwa Boaz abishyira mu kamvuge ko bishyize mu mfuka bikoti hageza gira nyabuka tuva umurima nagiyemo nabanje kuriramo ndiramo ntagiramo ndarya maze kurya ntibyarangiye gutyo nasaguriye mibindi nabikuzaniye azana ibihiye ako kanya ubunyobwa bukaranze ndasaba kujya kubukaranga yazanye ubisi uri utaratonoka azana n'ubundi buhiye ni naryaho nyirabukaryaho niyo mpamvu iyo tuje mu nzu y'Imana hari amasezerano tuhakura yakanokanye mbibutse ko ari kuwa kabiri ariko akangahe hari ibintu bigomba kuba none bitazaba ejo ku ejo ni kuwa gatatu noneho kandi ejo hashize ari kuwa mbere iyi saha ntizagaruka iyi saha niyo yonyine iba ku isi nta yindi saha imeze nk'iyi nta wundi munsi umeze nk'uyu nta kindi gihe kimeze nk'iki ni ukuvuga ko kwa Bowazi iyo uhageze ukagera muri ranchawa igihe cyo kurya kigeze hari ibiryo biba bihiye imana iguhutahana hari n'amasezerano igihe kirambye imana iguhera mu nzu yayo ndashaka ko dusenga rero amena ubwo iyi saha itazagaruka hazaza indi saha yo kuwa gatatu ariko iyi tariki ya none ntizigera isubira inyuma bivuze ko hari impano imana yazanye yo guha abantu bavuye iwabo bavuye mu kazi kubaha mutahana ndashaka ko dusengana namwe rero mbabarire wizere we gushidikanya nshingiye ku butwari imana ihabashyitsi nshingiye ku ijambo ry'imana ndashaka gusengera nshingiye ku kimana yarambwiye ngo uzajya usengera buri ku byifuzo byabo utitaye ku byifuzo byabo hari umukobwa umwe hano abakobwa babiri hano hari n'igihe imana ikinyere ku muntu umva namusengera ntabe na madamu wanjye uyu mubona njyaga amusengera n'umukobwa ngo azabone umugabo uri nguyu njyaga amusengera nkavuga se njyaga amubaza bite se speciose urakomeye dawe ugira fiance se ntabwo nigiye kumurambagiza nta n'igitekerezo na kimwe njyewe hagiye ngira umuhamagaro yo kureba umukobwa kuri uwo muhungu kuva mufite igifuye sinabikubwiye cya gihe nakubaza nti ibyo yansubije yarambwiye ati ni ukuri yarambwiye ngo njye nashaka kwigira mu ijuru iby'abagabo ngo ntabwo numva bitari ngombwa hari mu bubyutse bwinshi bw'icyenda gatanu gatandatu yumva ashaka kwigira mu ijuru pasa ruberi uramuzi wowe uramuzi igihe cy'akazi w'amanyesho burya njyewe mureba mwumva mufite imbuwe uyu mukobwa ko mwerasa nk'uwo ushaka kujya mu ijuru kandi yesu ashaka kutaza none agatekereza iby'abagabo arambwira ngo ntabimubamo ntibwo ntipfuka mu gusengera ntikiwe gusengera imana izaguha umugabo uzashake uzabyare hano muri ranshi aho mu bantu barimo baririmba hano hari umukobwa umwe nabwiye ko numva hari ikintu imana yakora arambwiye ati mfite ubukwe mu kwa cyenda ubwo muramuzi hari undi muri nibature mu gitondo yambwiye ati byaremeye we ndetse byaremeye hari igihe imana numva bitifuye hari umudamu witwa Brigitte uba hano muramuzi usenga nibature cyane nabwiye imana tubanye neza nawe uyu muntu akwiye ikintu isi itagira mfite amakuru imana ibaha umugisha azabyivugira ko numva twasenga hano hari umukobwa hano mu gake hano iwacu mu cyumba twageraga hano haruguru yakundanye n'umuhungu wo muri Australia noneho barakundana bamaze gukundana umuhungu araza aramusaba aramukwa barasezerana mu rukiko abura impapuro z'inzira abura ibyangombwa by'inzira umuhungu arategereza ko abura impapuro zituma ajya bakora ubukwe muri Australia noneho bukeye turi mu cyumba nk'uku turangije amateraniro azarira ntisubaye iki arambwira ngo umuhungu twarakundanye none kubera ko yarambiwe yabuze ibyangombwa njyana yambwiye ngo ubukwe tubuhagarike dutandukane mu mategeko ati byararangiye natumye muri zendaho ntihageze imyaka ibaye itatu yarambiwe ndamubwira nti wanyemerera tukajya muri kenya mu mwuka twagiye muri kenya nawe tujye kujya muri kenya arambwira ngo ubuzima ze kuba nyinshi ngo ishokwa izo izagiye hejuru ari nyinshi cyane ntiturazikurayo mu mwuka turazizamura tuzizane zijye hano hejuru nizere ko twazizamura turazizamura impapuro dushyiraho ngaho hejuru kwizera ahageze icyumweru arambwira baramuhamagaye ufite imana yumva amasengesho nyiri iri torero turaziranye kandi ntabwo tubeshyera imana
abone tuzi kubivuga umurimo yavuze ngo ni no mwisibira kugushima uko bikwiriye ngo uzamurundi rurimi nge ngushime dufite imana y'imbaraga niyo mpamvu numva twasenga ndagira ngo ukubaza ngo ese hari kindi watumye uravuga uti njye namaze gutuma ndashaka ko mukora komandi mukora iki komandi hari abaseriveri hari abamarayika bari muri iteraniro bashinzwe kwagenda bakira ikintu bishaka kuvuga barakubaza ngo tugukorera gaki ndashaka ngo witegure kubwira imana ikintu ushaka haguruka dusenga imana iminota isigaye ndashaka ko tuyisengamo ndashaka ko umuntu wese anyakunda waje gutera waraza twaje kureba filime kandi nawe bitareba nyemerera ubigerageze nubwo kwizera bikugora shaka ngo gato wizerera basi nubwo ibinini byakunanira reba akantu k'ikimenyetso muri amateraniro wizerera reba akantu gato wizerera washobora burya abantu bagira kwizera gutandukanye hari abagira kwizera kwinshi bagira kwizera guke ariko kwizera kurakura reba akantu gato mutundu ugira wizerere basi ishaka akantu wakwizerera basi ariko abandi bizereye ibindi bikemera ntiwizerera akantu gato kandi hari aho wageze ntusubire inyuma mu kwizera zamuka Sigasipiriye zamuka mu kwizera Albert zamuka mu kwizera mwarimu zamuka mu kwizera urabizi ibintu twavuganaga uyu mwarimu hari ibintu twavuganaga hari ibintu twavuganye n'icyo yari amwiriye nzu akambaza ngo ibyo bishoboka bite bidashobokera buri bishobokera iki bishobokera Imana ndagira ngo munyemerere muzamureho gatoya igipimo cyo kwizera zamura ushinge kandi ubuzima bwacu burimo amayesikariye haleluya umva mufite avance ku buzima bwanyu hari ibintu imana yakoze niyo ntambwe ya mbere umurimbyi yavuze ngo ibyo yakoze mbifitemo iki umufashe uhagaze ku byo imana yakoze amen esikariye ya mbere hari ibyo imana yakoze imbaraga zacu ntiziri mu byo imana izakora ziri mu byo yakoze nushaka gushakira imana mu byo izakora tuza kuyibona ariko nuyirebera mu byo yakoze urasanga utunze avance y'imana ku buzima bwawe shakira imana mu byo wakoze urayibona shakira imana mu byo wakoze urabona uhagarara shakira imana wongera wimuke shaka imana wongera uzamuke zamuka kuri sikariye zamuka mu kwizera imana urayibona iyo urebeye imana mu byo wakoze urayibona no kuba uriho niyo nta mpamvu ufite yo kutizera ibyo imana yakoze ari zo mbaraga zawe reka kurebera imana mu byo izakora yirebeye mu byo yakoze zamuri isengesho dusenge subira inyuma ubanza urebe ibyo imana yakoze urebe ibyo utizeraga ibyo utatekerezaga ibyo utegeze wibwira urebe bimwe mu byo wavuganye n'imana bari yo migisha nonaha uyibara ntusige n'umwe erega ari mwisho gutangaza imana ituye mu byo yakoze ibyo imana yakoze nizo mbaraga zawe kubugeze hano imbaraga ziri mu by'imana yakoze bihagarareho bishingireho tera intambwe ya kabiri ubujya ngo wakoze bya bindi n'ibingibi uzabikora ukomeze uzamuke ukomeze ugende senga dusenga tugende mana y'imbabazi nyinshi mana y'imbaraga mana y'ubushobozi turi muri ranshi tayimu turi muri ranshi awa kurya n'isaha yo guhumba n'isaha yo kwikorera ibyo mu gikondorero ibyo ku mutwe ahantu hari imana hari abamarayika b'imana hari intera imana iri teraniro abantu bajemo baje guhumba baje kwa bowazi baje kwa nyir'itorero baje kwa nyir'umuntu yakoze ntabwo imana igiye kubyiga ntabwo imana ari umusitajeri ibyo yakoze nizo mbaraga zacu aba bakobwa bari hano hari ibyo wabakoreye bano ba mama hari ibyo wakoze bano basore hari ibyo wakoze bano bagabo hari ibyo wakoze nanjye hari ibyo wankoreye mana ntabwo ugiye kukwiga kunkorera usanzwe ubikora nibazamure kwizera kwabo kora komande bwiza imana ukuri yibwire subiramo yibwire kugira ngo ubone icyo uvuga subira inyuma urebe ibyo yakoze cya gihe
amasengesho yumvise yawe ntagari ubwambere imana ikumvise na cyagihe yarakumvise cyagihe imana yarakumvise wicaye mu by'imana yakoze kubera iyo mpamvu kubera iyo mpamvu kubera iyo mpamvu n'ibindi zabikora zamura kwizera kwawe zamura kwizera kwawe komeza uvugane na Yesu subiza amaso inyuma ureba uhagaze none ureba ibyo uri mu uyu munsi byakozwe n'imana mbaba rusenge uba warandagaye uba warasebye uba warasebye uba warasebye uba warasebye uba warasebye ariko imana imana yo mu ijuru imana idahinduka imana idapfa imana twiringiye muramba teraniro ya saa sita hari ibyo rusa agiye kwikorera ibyo ku mutwe ibyo mu gikondorero ibihiye n'ibizashaje dushingiye ku butware bwawe mana dusengeye ranshawa dusengeye iteraniro dusengeye abantu bakobwa dusengeye abantu basore dusengeye abantu bama hari ibyo wankoreye mana mfite aho nashingira mfite aho nahera mfite aho nahera mfite aho nahera mfite icyo mperaho mfite aho mpera mvuga mfite ibyo imana yakoze imana yanize kwandagara yanize gukorwa n'isoni imana yaranyimanye nawe yarakwimanye imana yarakurinze nanjye yarandinze imana yinze abanyarwanda kandi irakomeje yarinze kino gihugu kandi irakomeje yarinze itorero kandi irakomeje yarinze umuryango wawe kandi irakomeje yarinze abana bawe kandi irakomeje n'inyembaraga n'umutware niwe nyiri itorero niwe nyiri umurima niwe nyiri isambu niba turongera ubuhungiro mwami wanjye reka abantu bakore komande komande nini komande isobanutse dufite aho dushingira dufite ibimenyetso dufite amabuye duhagararaho mfite aho mpera mvuga ibingibi mfite impamvu zo gusenga mfite impamvu zo kwizera mfite impamvu zo kwatura mfite impamvu zo kwatura imana iri kumwe natwe imana iri mu kazi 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 abamarika imana baraha imana iri kumwe natwe ubuntu bw'imana burahari nimwakire umugisha nimwakire umugisha w'imana nimucyure umugisha nimuwikorere uri imana nziza uri imana y'imbaraga uri imana y'umutware ntawuhanye nawe mana uri umunyembaraga naguhanya n'iki shyirwa hejuru mana shyirwa hejuru mana wowe utunze bano bagabo utunze bano babyeyi uzi aho bataha uzi n'ibyo bakora mwami niwakire iyi komande akira iyi komande akira iyi komande niwakire mana dufite impamvu impamvu zo kwatura impamvu zo gusenga impamvu zo kwizera ngenda zifite shingiye ku mbaraga zawe mana ku butware bwawe ku rukundo rwawe iri teraniro iri teraniro iri teraniro ririmo imana ririmo yesu ririmo abamarayika ririmo umwuka wera iri teraniro harimo imiti ikiza indwara iri teraniro ririmo yesu iri teraniro ririmo yesu iri teraniro ririmo abana b'imana iri teraniro ririmo gukora iri teraniro ririmo gukora dufite ibimenyetso birenga kimwe dufite ibimenyetso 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 dufite impamvu impamvu yo kwizera impamvu yo gusenga dufite impamvu yo kwizera dufite impamvu yo kubivuga turabwaho kubihamya imana yaturinze imana yatwimanye warakoze mana wagize neza yesu turagushimiye mana mukomere imana amashyi menshi.